uyu mugoro buhembuke uyu mugoro b'Imana ikuzuse uyu mugoro b'Imana ikwese imbaraga mwisina umwami Yesu uyu mugoro b'Imana ikwese ubwenge uyu mugoro b'Imana ikwicurire uyu mugoro b'Imana ikwiyereke kubw'amaraso y'umwami wanesheje urupfu n'abatayimu mwami Yesu gakiza kabizera mwami Yesu gakiza kabizera ubasha gukora ibintu byo dusaba n'ibyo dutekereza ndetse n'ibyo twibwira kuko imbaraga zawe ziri zidukoreramo Imana ni gucira inzira mu mbaraga z'umwami Yesu w'i Nazareti. Imana ni kureho imisozi iri imbere mu mbaraga z'umwami Yesu w'i Nazareti. Ibikomeye Imana ni byoroshe n'ibihindura ubusa kuko Imana ibasha kubikora mu izina rya Yesu. Turasabira abarwayi kuba bazima mu izina rya Yesu. Turasabira abarwayi mu izina rya Yesu bamuzima kubw'amaraso ya Yesu. Bamuzima kubw'amaraso ya Yesu. Amaraso y'umwami Yesu nagukize. Amaraso y'umwami Yesu nagukize mu izina ry'umwami Yesu wanesheje mu izina ry'umwami Yesu wabambwe mu izina ry'umwami Yesu wasutse mu izina ry'umwami Yesu wicaye iburyo bw'Imana mu izina ry'umwami Yesu uzagaruka gutwara itorero ta sauver la carte de sauver la fe uyu mugoro ube muzima mu izina rya Yesu. Mwami Yesu yarasutse ni muzima. Yesu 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 w'i Nazareti ni muzima. Yesu ni muzima. Umva ikintu gikomeye cyabaye mu muzuko w'umwami bitatu by'ingenzi. Icya mbere n'ayo makuru yavuzwe mu minsi 40 yereka abigishwa nta yandi makuru mu mago bari kubavuga nta yandi makuru yari kuvugwa mu mihanda usibye amakuru yo kuzuka kwa Yesu. Icya kabiri cyabaye mu muzuko wa Yesu ngo yungu yabigishwa ubwenge. Nta muntu pasa kisi kidahaye ubwenge iyo yizeye. Abantu batagira ubwenge bw'Imana ntibarasogongera pasaka. Ntabwo barasogongera ku muzuko wa Yesu. Yesu amaze kuzuka ngo abungure ubwenge ngo kugira ngo basobanukirwe n'ibyanditswe abandi muntu ntibakaza bamenya uko bimeze ariko mwebwe muza mubimenya. Ni nacyo sengesho yigisha barabigishwa gusenga yarababwiye ngo mwebweho kuko hariho abandi hari abandi ariko mwebweho muzasenge gutandukanye no kubafarisayo. Icya kabiri n'ubwenge. Icya gatatu ni ukwitegura kugaruka kwa Yesu. Ni ibyo bintu bitatu bikomeye mu muzuko. Yesu azaza. Yesu azaza. Mwitegure kugaruka kwa Yesu. Mwitegure kugaruka kwa Yesu. Ngo yasezeye kubigishwa be arasambuka ariko aravuga ngo azobohereza umufasha umwuka wera ngo marayika ngo ahita amanuka aravuga ngo kumubonye agiye ngo niko azagaruka. Yesu azaza. Abigishwa gusenga ariko ntabwo yari abiteganya ntabwo yari ateganije kuzabigisha gusenga. Icyo Yesu yakoraga mu bigishwa be kwari ukugira ngo barebere ku buzima bwe. Niyo mpamvu yabatoranije mu bandi asangira nabo agendana nabo ararana nabo ubuzima bwose barabusangira ngo kwari ukugira ngo bamwigireho ngo bazabakora ibyo azakora. Yari afite gahunda yo kubigisha uburyo bazabasenga. Yari afite kubabera mwarimu bakamwigiraho ariko ngo bimaze kunanirana ngo bazane icyo cyifuzo baravuga ngo twigishe gusenga. Yesu agiye kubigisha gusenga abigisha rino sengesho aravuga ngo mwebweho nimuzoza muje gusenga muza muvuga ngo data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buse. Nicyo cyatumye pasaka iba kwari ukugira ngo izina ry'Imana ryubahwe cyonyine gusa. Abantu bamaze gutakaza ishusho y'Imana muvuga batumwe yabivuze habaye gusa kutubaha Imana muri bo. Yesu aje abigisha kuba mu bihe byo kubaha Imana. Ibikorwa byose mukore mubikore muzamurira Imana icyubahiro mubikore mubashe Imana
Pawulo yabwiye Abakorinto arababwira ngo nimba murya cyangwa munywa ngo cyangwa mukora n'ikindi cyose ngo mubikorere kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Umwanditsi kandi arabivuga, aravuga ngo impano zose z'Imana cyangwa nishi n'izo abantu badashobora kumenya ko zikomeye ngo zigomba gusa kuba ziriho ikimenyetso cy'Umwuka Wera. Umwuka Wera icyo uzukora uzawubahisha Imana. Nguriya araje aje gutwara itorero. Yesu w'i Nazareti, oya tibigitize Nguriya ndamubona. Nguriya araje, Nguriya araje Mana we aje gutwara itorero. Oh, oya tibigitize Nguriya ndamubona. Nguriya araje. Haleluya, haleluya, ahimbazwe Yesu. Yesu Pasaka yabereyeho kugira ngo tugarurire Imana icyubahiro. Pawulo abwira b'i Efeso, arababwira ngo kuko muri abo yaremye ibaremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Avuga irindi jambo yamavuga ngo nuko ngo namwe yarabazuye ngo yabasubiye ikintu kimwe gusa. Tureka byinshi nubwo bihari, nigeze kandi kubabwira dutaramye hano iby'Imana ntabwo ari ikintu kimwe, ni kimwe ukacongeraho ikindi bikabona kuba byiza. Ariko muri izo byinshi by'ingenzi Imana yatuzuriye muri Kristo Yesu kugira ngo ubuzima bwacu tubeho mu buzima bwubaha Imana. Izina ryawe cyubahwe, izina ry'Imana ryubahwa. Iyo wakozwe ibintu bibiri by'ingenzi, iyo tuvuga iby'ingenzi bibayeho ibindi nubwo bitobaho, ibintu biba byuzuye. Izina ry'Imana riza ryubahwa iyo abantu bihanye ibyaha byabo, yabivuze kandi mu vugabutumwa. Iyo ahantu mu mitima y'abantu hari ukwihana, izina ry'Imana rihita ryubahwa abantu batavuze ngo mwubahe Imana. Hari ibyo abantu baza bakora babikoreshejwe n'abandi, ariko iyo habaye kwihana izina ry'Imana rihita ryubahwa hatabaye andi matangazo. Nimwubahe Imana, tuyizamure icyubahiro Yesu w'i Nazareti. Haleluya. Ngo ab'i Efeso bakoze ibyaha birenze kamere, Pawulo ababwirije ubutumwa bwiza ngo bakire umwami Yesu, ariko ngo bagira ikibazo kimwe gusa ngo bakaza batekereza ngo ariko ngo barashobora kwemerwa n'Imana bitewe n'aho bageze, ngo ubujye ari kure cyane, bari bageze kure cyane, ariko ngo bagira ikibazo ngo cyo kubaho ngo batemerwa n'Imana nubwo bumvishe ubutumwa bwiza. Pawulo yavuze ubutumwa bwiza barabwumva, ngo ariko ngo bagumana icyo kibazo. Ababwira ijambo, arababwira ngo nuko rero ngo iyo minsi yo kujijwa ngo Imana yarayirengagije, ariko ngo irabategeka none kwihana kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Kwihana, iyo habaye kwihana nta munyembaraga ubaho. Ubundi habe n'umuntu ukomeye iyo yihanye kera babaye abagiye hasi cyane, nta rundi rwego rubaho rwo hasi ruruta kwihana. Nta rubaho, ntago ukomeye iyo yihanye niwe uzugaragara ko ari muto kuruta abandi bantu bose bahari bahumeka. Kwihana ni igikorwa cyubahisha izina ry'Imana. Yesu yaraje kugira ngo abantu bihane bubahisha Imana. Yohana yarabikoze igihe cyose yavuze ubutumwa, ijwi ry'urangurura mu butayu, yarababwiye gusa ngo mwihane, ntimwihane kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Si bijya byo kuzana ibintu byishimo wewe. Muri buka cyasegasho y'ujya mugabo wa mugabo bahara muri Bibiliya yari kwasenga, yari kumwe na mugenzi we, aravuga ngo urabizi ko njewe ibintu byose nabikoze neza, ariko amasengesho y'uyu wacu nyabu ntuyumve, hareke kumva no kugusakuriza, ariko njewe undebe nyiteho.
iwe ngo acabuga farihana ngo imana ibona ko ngo ari we ngo ubaye imbere y'imana neza ngo kubera ko yubahishije izina rye kwihana ni igikogwa giheshe izina ry'imana icubahiro nimwihane mu izina rya Yesu nimwakire pasaka mu minsi ishize hari uwabwirije avuga ukuntu Yesu yazutse ariko hari kuri Noweli numva mugenzi we aramubwiye ngo se ngo kuzuka kwa Yesu ngo bihurihe no kuvuka kwe iri sengesho ni pasaka nimwakire pasaka muzamuvuga ngo data batwese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ijambo rya kabiri no kwizera ahari ibikorwa byo kwizera izina ry'imana rihita ryubahwe kandi ngo kwizera kw'intumwa nicyo cyatumye bavuze ngo abubitse ibihugu zose ngo bageze nino ngo babyubikishije kwizera kwabo kandi ko kwizera niko kuza gutuma imana ibana n'abantu mu mwuzuro w'ibyishimo bibiri zivuga ngo ntibishoboka kutizera yanezeza imana nimwizera amaraso y'umwami Yesu kuko muri abo yaremye kandi mwacungujwe amaraso y'igiciro cyinshi si amaraso y'inyamaswa ahubwo ni amaraso y'umwami Yesu ni amaraso y'agaciro kenshi ngo agire imbaraga kuba yizera ayo maraso agira imbaraga kuba yizera nimwizera amaraso y'umwami Yesu tumuza muri cyubahiro Yesu w'i Nazareti halelu halelu ntabwo nsarimbuka sinzacibwa witeka Yesu yaritanze mu cyimbo cyanjye ntabwo nsarimbuka sinzacibwa witeka Yesu yari yarabambwe ndabamburwa yarakubiswe ngo mbabarirwe ibyaha aye niyo mpamvu mubona seka aye niyo mpamvu mwumva ndirimba aye niyo mpamvu mubona seka aye niyo mpamvu shimwa Yesu tumusamure amaboko Yesu w'i Nazareti haleluya ahimbazwe Yesu Yesu ubwami bwawe buse ubwami bw'imana iyo bwashe umva ibintu binabyingenzi bisaba ibyo ubwami bw'imana bwaje icyambere ngo baboshwe bazabohoka imana ibabohore mu izina rya Yesu imana ibohora baboshwe ibohora baboshwe kuko ubwami ntibwokorana n'abantu bafunze akanduye ntibwokorana n'abantu baboshwe imana isikorana nabo yabaje kubohora Yesu arabivuga aravuga ngo naje kubohora imbohe umwuka w'uwiteka ari kurije ngo yasigiye amavuta muruzo yasigiye amavuta kubohora imbohe kurimo yarababwiye ngo muza musenga ngo ubwami bw'imana nibumara kuza ubohora baboshwe muri mwe icya kabiri ubwami bw'imana buza bukora iyo abantu babohotse baza bakorera imana nta muntu uzi ukora aboshwe ndimo kanataneho n'imfane urabona abantu baboshwe iyo babavuze ngo barabohowe barafunguwe si ukubabwira ngo baje muhera kwicara ni ukubabwira ngo basubire mu buzima busanzwe bakora imirimo ubwami bw'imana iyo bwaje buza butuma abantu bakora kandi bagakorera imana icya gatatu ni ukwamamaza ubutumwa bwiza bw'umuzuko wa kristo icya kane ngo imana izibuzuza mu bwami bw'imana ngo iyo ubwami bw'imana bwamanutse
ngo imana zibuzuze indirimbo z'amashimwe ngo zibuzuze zaburi Pawulo yabwiye abi Efeso arababwira ngo ntimugasinde inzoga ngo zirimo ubukubaganye ariko ngo mwuzure umwuka ngo muririmbe zaburi abamuhoye bazabaririmba imana zibuzuze indirimbo z'amashimwe mu mitima pana za ndirimbo z'amaganya no kuza kuzirihimba hano mwaratonganye hari hanze hari abantu bagira indirimbo zo kurwana n'abandi bantu hano izo turazaze mu izina rya Yesu ubundi hano mu iteraniro aha mu iteraniro iriya zaburi yose ntizisomerwa hano mu ikanisa zaburi yose ntizisomerwa mu rusengero hari iza hano mu materaniro hari izindi zo mu mago hari izindi zo mu misozi mwagiye mu butayu kuko iyo mu butayu yizanye hano no gusohoka hano mukarwanira hano hanze muzasome zaburi muzazumva ayo makuru muzayasangamo hari indirimbo zibiri gusa zigomba kuririmbwa mu iteraniro aha mu iteraniro ni zibiri gusa ni indirimbo nsha ni indirimbo y'ubwenge indirimbo z'ubufutura zazanze mu izina rya Yesu mimi nataka ushirika nawe ewe roho Minataka ushirika Mi minataka ushirika Tuzamu ya mama kumisi narika Yesu Mi minataka Hallelujah Aimba siku ya siku Indiri mbo sivini kusamu itera niru Nindiri mbo yu genge Nindiri mbo Isi shashe tulasase mwisi narika Yesu indirimbo y'ubwenge ni indirimbo izivuga ngo mana ndagushima ko wambabariye ibyaha n'ibicumuro hahigwa wabariye ibyaha n'ibicumuro bye maze ibyaha yakoze bigatwikwi niyo ndirimbo igomba kuba hano mu iteraniro ry'abera pana ngo bazakugendaho ngo bazobona umunsi umwe iyo ni nziza iyo ni zaburi imana iba yagushizemo hari aho uziyiririmbira ariko si hano Ikazi ya samani Yake Yesu Hallelujah Aimba siku Yesu Aimba siku Yesu Iyo sabu Iyo ndirimbo Si ya hano Uzayiririmbira iwanyu Nigeze kubibabwira kandi hano dutaramye ariko ni byiza kubisubiramo Pawulo niko yabwiye abafilipi yarababwiye ngo ntibindambira kubabwira ibyo nigeze kubabwira habe naje no kuri ntibindambira tugahaguruke gushima hano ndagushimira muzehe ufite ubwenge bwo gushima hari abandi b'ibipfu batazabamenya gushima muzi ibipfu ko bazabishima azatambuka ndakavanga iby'Imana yakoze ngo nukuri ngo sinobibabwira ngo madamu n'abana ngo nibo babizi ngo abandi nimukoma amasha bakwihorere ntabwo ngo ufite bwo gushima mu iteraniro ngo hari ikintu ngo Imana yakoze ngo ni ukuri ngo akanwa kanje karaze ngo ndiko ndabura uko nkivuga ngo madamu n'abana ngo nibo babizi ngo ndetse ngo habe na pasta kado ngo icyo kintu ngo barakizi ngo ariko ngo nimukomere Imana amaje icyo kintu muri kumvuga isobanutse iyo ni zaburi y'imuhira iyo zaburi ni y'imuhira si yahana mu iteraniro indirimbo nsha ni indirimbo ivuga imbaraga z'Imana no gukomera kw'Imana nizo ndirimbo zibiri gusa zigomba kuba hano mu iteraniro ry'abera kandi iyo niyo pasaka pasaka no gushyira izina ry'Imana hejuru ngo Yesu ngo amaze gutsinda zose ngo Imana imuhe izina risumba andi mazina yose ngo kubwira ngo indimi zose n'imiryango ngo bivuge ko Yesu ari umwana tumuzamura icyubahiro cyose watsinze Satani Haleluya ahemba afite Yesu Yesu Imana yususa imitima yanyu zaburi yo kuririmba indirimbo y'ubwenge n'indirimbo nsha mu izina rya Yesu reka nsoreze kuri iri jambo nashoje wa mwanya wagumye kuba munini cyane
n'igitaramo n'ukuntu kingana kimeze Mimi nataka ushirika na wewe Yewe roho Mimi nataka ushirika Oh Mimi nataka ushirika na wewe Yewe roho Mimi nataka ushirika na wewe Oh Haleluya Ai basi Yesu Yesu Ai basi Yesu Pasaka sikura abantu mu rujijo Abantu tubasabemere uto batazi Ntibasabemere uto batazi Ntibasabashanwa n'inyigisho zose zije Ngo baragiye Niko bazakubisa Pasaka izikura abantu mu rujijo Iziheza abantu ubwenge bagasobanukirwa Bakamenya ico bagomba gukora bagatandukanya indyo n'imoso Kandi ngo abantu batangara yabigishwa ba Yesu Pasaka ngo imaze kuba baravuga ngo ni ukuri ngo aba ngo bafite ubwenge kandi ngo aho bakuye ubwenge ngo hari umugabo bagendanye nawe bagendanye na Yesu imibereho ya Yesu yagaragaje ubwenge amaze gupfa no kuzuka ngo yungura abigishwa ubwenge ngo abantu bose baravuga ngo ni ukuri aba bagabo bafite ubwenge kandi muri byinshi bababujije rero bababujije ibintu byose zose ariko ngo intumwa ngo zanga kubireka none ngo bakuru ngo barabinginga baravuga ati saho mugume mu bikore byose ariko ga namwe mutwemerere nk'abagabo bo mu muhana nk'abagabo tubanye hano twese kandi muzi ko twabubashe ntibari barabubashe bakaza bafunga gusa ngo bagasanga inzuga izakingutse bakaja hanze ngo bababurira uburyo ngo babuze uko babafata ariko baravuga ati none mutwubahishe ga namwe tubabuze ikintu kimwe kandi mucumve ibi byose mubikore ibitaramo byose mubikore indirimbo zose muziririmbe ariko tubahaye gasopo y'ijambo rimwe gusa undi mwose kuvuga muri byose najya Yesu mugende ndamubwira abantu ko Yesu yazutse ibyo ni mubireke ariko ibindi byose mubikore Petero ngo aravuga ngo tutavuze icyo ngo nibindi byose aba rubusa Yesu yarazutse nigeze kubibabwira kandi hano reka umuntu naguheza ibintu byose kubikora hano akakubuza kuvuga nibyo ukora ntababyemera umuntu aguhaye igikorwa cyo gukora ariko akakwiyama kuvuga ibyo ukora ntababyemera banga ko tuvuga ariko Yesu yarapfuye arazuka arahari ni muzima mu isi ya Yesu tumuzamura amaboko Yesu watsinze Satani Haleluya ahimbazwe Yesu Ahimbazwe Yesu Siku hiyo ni ya shangwe kwa mabubu Wasuri Siku hiyo oh, Watamusifu Wana Yesu Watamusifu Pamoja Deka sengi. Siku hiyo ni ya shangwe na furaha. Waminifu watakapo pumzika. Wagonjwa wote watafikwa miri mipya. Sio na mii ya magonjwa. Siku hiyo ni ya shangwe kwa vipofu. Watafunguliwa macho siku hiyo Watamona Mwana Yesu kwa macho yao Watawaona watakatifu wengine Watamona Mwana Yesu kwa macho yao Watawaona Mwina tusenga sivamu Tumasabile kumana Watamona Mwana Yesu kwa macho yao Watawaona Watakatifu wengine
watamona Bwana Yesu kwa macho yao watawaona watakatifu wengine watamona Bwana Yesu kwa macho yao watawaona Mana waturemye turakwinginze Mana wankishije ndwaye Mana wambohoye mbushwe Data wiceye mu buturo bwo mwijuru ndakwinginze ndagusaba uyu mugoroba Safe la ko Trasomita safe la fere de ko Troma livis Trasobine safe la fere de ko Tabaritwe wa mana we zina jawe rihabwe cuba Ta sofe la carte, sofe la fe. Uyu mugoro ube musima mu izina rya Yesu.
uyu mugoroba uhembuke, uyu mugoroba Imana ikuzuse, uyu mugoroba Imana iguhese imbaraga mu izina ry'Umwami Yesu, uyu mugoroba Imana iguhese ubwenge, uyu mugoroba Imana ikwicurire, uyu mugoroba Imana ikwiyereke kubw'amaraso y'Umwami wanesheje urupfu n'abatayimu. Mwami Yesu ugakiza akabizera, Mwami Yesu ugakiza akabizera, ubasha gukora ibiruta ibyo dusaba n'ibyo dutekereza, ndetse nibyo twibwira kuko imbaraga zawe ziri zidukoreramo. Imana ni gucira inzira mu mbaraga z'Umwami Yesu w'i Nazareti. Imana ni kureho imisozi iri imbere mu mbaraga z'Umwami Yesu w'i Nazareti. Ibikomeye Imana ni byoroshe, ntibihindure ubusa kuko Imana ibasha kubikora mu izina rya Yesu. Ducurangira agasirimba gatoya. Cyane Imana ibahesha umugisha.